Nawe uzatora rwose? Cyane. Ubu se wumva uzatora nkande? Nzamuta Kagame. Ni Kagame? Ni Kagame. Kubera iki? Nta wundi. Kubera iki? Kagame aramfasha udufaranga two kugura agasabune. N'umutekano. Tukababona. Perezida wacu rero baba bamutubwira, abavuga tukumva ibyo akora turabizi ariko. Urabishima kandi? Cyane. Ubu se uri kumva wowe uzatora nde? Njyewe se nubwo nicaye aha ariko nzamutobora. Watora nde? Nzatora Kagame Paul. Nta wundi. Umukecuru wacu twakunze cyane uri kutuganiriza, turagira ngo turebe mu gihe ubu ngubu muri kuno kwezi kugiye kuza, mu kwezi kwa karindwi, 7. Hazaba iki? Ikizaba kwa karindwi? Ku itariki 15 z'ukwa karindwi hazaba iki mu Rwanda? Niba ari ugutora perezida. Wow, akira. Mbigezeho. Ubigezeho. Rwose tuzatora perezida. Uzatora perezida? Reka, uzajyayo? Nzajyayo cyangwa abazatoza bazansanga hano. Nawe utore? Ubwo wumva nawe uzatora rwose? Cyane. Ubu se wumva uzatora nkande? Nzamuta Kagame. Ni Kagame? Ni Kagame. Kubera iki? Nta wundi. Kubera iki? Kagame aramfasha udufaranga two kugura agasabune. N'umutekano. Yego. Oh, n'umutekano. N'umutekano. Rwose nta. None se ubona ari icyo arusha abandi? Ni icyo arusha Kagame abandi? Arakibarusha, ararusha abaperezida bandi bagiye bavaho. None se hari umuperezida bigwizagaho? Hari umuperezida wigeze adufasha se ngo araduhe udufaranga two kugura agasabune? Aratanga nk'agakaka Uriya mukobwa ari kugusuhuza, waza ukamusuhuza nta kibazo, ngwino umusuhuze nta kibazo. Agatanga nk'agaka ngo unywe amata, amata yo kukongerera ubuzima. Nta wundi. Nta wundi, uwo tuzatora ni Perezida Kagame rwose, nta wundi. Nzamutora. Ah, tuzamutora. Nzamutora. Uzamutora pe? Pe, byanze bikunze. Dore umukecuru aje kugusuhuza, mama muturanye, mukomere cyane. Yego. Ni Tereza waramutse, Tereza. Uhise umwumva? Nta wundi. Uhise umwumva. Nzamutora byanga bikunze nyine, nta wundi. Amakuru mukecuru, umeze neza? Uyu ni umuturanyi wawe? Yaciye haruguru hari. Twari twamusize. Wa mukecuru mwavugaga muri bugere. Twari twaje gusura uyu nguyu. Twaje kubasura abakecuru mu twaje kubasura, twaje tuganire. Twaje tuganire, uyu nguyu turi kuganira n'umukecuru wacu nawe. Yakwicaye se? Nibiba ngombwa Tereza? turagusura. Uyu nguyu wenda murebye ahantu mwamure tuza kuza kubasura. Uyu arahazi, turagusanga. Arahazi. Turagusanga rwose mutuganirize. Waba wigendeye rwose, turaza kugusangayo. Ngaho genda, Tereza. Wari ukitubwira ati hari ibintu byinshi abarusha abandi baperezida Cyane. Utubwira utu urugero, nta wundi muperezida wigeze utanga inka kugira ngo amata agere kuri buri muntu wese. Atange icyo ari cyo cyose rwose kimufasha. Yatanze amatungo magufi, atanga inka, areba abakecuru arabafasha batishoboye, ati mujye mu, ati akohereza amafaranga agenewe kudufasha, ati bajye bagura icyo barya, agura agasabune, aguremo akamaro icyo akeneye. Uwo ninde? Perezida Kagame. Kagame. Uramukunda? Cyane. Nk'ubu mubonye ni ubuhe butumwa wamubwira? Ni nk'icyo kintu wamubwira muhuye? Mubonye se namushimira niyo. Uzamushimira? Nzamushimira. Ukamusaba n'umugisha? Cyane. Ni ukuri. Ngo Imana ikomeze imurambure ibiganza kandi ikomeze kumuha imigisha myinshi. Ubu nawe ku itariki 15 uzakora uko ushoboye ugende umutore? Rwose? Rwose nzakora ibishoboka byose njye kumutora. Ni ukuri pe. Hano ku kagari. Ni hano ku kagari bazabikorera. Aha ni hafi. Ni hafi. Uzajyayo rwose kandi Imana izagushoboza pe. Cyane, izanshoboza. Nzamutora. Wenda reka tujye twinjira n'ikibazo cya mbere cyiza cyane. U Rwanda ubu aka kanya, uku kwezi kwa karindwi kugiye kuza, ku itariki 15 hazaba iki? Ku itariki 15 z'ukwezi kwa 7, abaturage bo mu gihugu cy'u Rwanda bari kwitegura, n'abari hanze ariko Abanyarwanda bari kwitegura gukora iki? Turitegura amakuru, gutora perezida. Reka da, urabizi? N'abadepite. Uzi ko kaze abadepite turabazi. Ntabwo numva babavuga, sinjya mu iyo nteko ngo kereka nk'iyo baje ahangaha ku kibuga bakatwiyereka, nkigenda nkihaguruka, ariko ubuzima butarananira narababonaga, abaza tukababona. Perezida wacu rero baba bamutubwira, abavuga tukumva ibyo akora turabizi ariko. Urabishima kandi? Cyane. Ubuse uri kumva wowe uzatora nde? Njyewe se nubwo nicaye aha ariko nzamutobora. Watora nde? Nzatora Kagame Paul. Nta wundi waha ijwi ryawe? Ntawe. Kubera iki? Kubera akamaro yamariye. Ni ukuri. Kubera akamaro yamariye igihugu kuva yajyaho kurinda kugeza na n'ubu, turi ahantu heza pe. Ni ukuri, Imana ishimwe, turamushimira cyane. Uri kumusera umugisha? Cyane. Yo. Cyane cyane, n'aya mashyi ndayamuhaye Ni ukuri pe, atarajya mu ni ukuri. nteko. Cyane. Watangiye utubwira uti buriya twebwe hari ibyo twagendaga ducamo bitari byiza mu gihe cyacu, ariko ubu tumeze neza. Uba ubona ari nk'ikihe kintu? Mbere twaciye mu bintu bibi cyane. Twahingaga amashiku, twikoreraga imbagara, duhetse abana, twikoreye n'ibivomesho, ariko ubu ngubu twabonye n'amazi hafi yo. Nta kintu wamugaye. Nta kintu namushinja. Twabonye amazi hafi, twabonye ubuvugizi hafi, ntitukikora ingendo ngo tugiriye ahitwa i Murambi, Mugambazi, dore iriya Mujya kwivuza. Tujya kumva inama. Ubundi mbere mwagendaga kure mugiye mu nama. Tujya mu nama Ubu kumva ubuyobozi inama. bwarabegereye. Baba we, dore hano ku ishuri niho tubyumvira rwose. Ubundi rero turivuza rwose, turivuza. Hari umuntu uje kugusura. Ni umukobwa wanjye. Reka. Namubonye nubwo. Kariho rwose. Ubwo rero tukivuza. Mukomere cyane. Tukabona Ni amahoro. Tubona Tutamusumuje, turamuzi. Ubwo rero rwose perezida wacu yatuzaniye ibintu byinshi cyane Reka. byiza kandi ariko yewe umva, nta kintu. Oya. Oya, twari turimo turamubaza tuti mu kuno kwezi kwa 7 ku itariki 15. Bambajije imyaka ndayiyoberwa, bambajije iki gitabo ubwo urakizanye barambona uko. Oya, nta kibazo. Uyu ni umukobwa wawe? Niwe w'imfura? Ndimo Oya. kubakosha. Baba rero ni mucura. Uyu niwe bucura? Ni bucura, ego. Uwa karindwi ahari mu bana. Reka. W'imfura ndakubwira ko ashaje nkanjye. Nawe si imfura, ni uwa gatatu. Mu bana banjye. Imfura ni uyu. Byaro. Akiriho. Byaro Uwo 10. wakubwira ko ari we mfura ye rero niwe ni uwa gatatu mu mbyaro ze. Dore. Byaro 15. Gaho muri. Ubu uyu niwe. Ni 15 uwo ni. Ubwo wabyaye abana bangahe? 15. Rwa Rudahigwa. Kuri Rudahigwa nari umugore. Uzi ko wavutse mu 1939? Kuri Ubwo ni muri Rudahigwa. 39. Ku ngoma ya Rudahigwa nari ndiho bose, mpetse umwana w'uburiza. Mukabimubikire, imubikire cyane kure, azayikoresha ajya gutora. Se wabwiye ko muzajya gutora azitwaza irangamuntu? Nayikoreshe rwose, ayibike neza kure. Uzazana imodoka mu mutware. Ngo nahumure rwose, nta kibazo. None se hari ikintu nshaka wenda kuko wenda uza kuza kutubwira utashaka dushaka kugira ngo duhuze mbere n'iki gihe. Ubundi mbere hari ikintu wavuze ngo mwahinga agashiko, ariko njyewe rwose ku myaka yanjye mike mfite ntabwo nabyumvishije. Kera twari mu bukorone bubi, twahingaga amashiku. Tugatwika, tugacyura abana twikoreye imbagara tujya gutekesha. Izi ntusi ntabwo zari zagakwiriye, ntizari ziriho. Tukavoma amazi kure. Oh, none ubu turavoma hafi pe. Imana ishimwe rwose, amashyi nayo n'impundu. Cyane cyane cyane, turavoma amazi hafi. Noneho dore ikigega bagiye kugishyira hano haruguru yanjye. Aho muzajya muvoma hafi aho rwose. Uyu si umuyoboro ku irembo. Ndawubonye. Abazawugeraho bazaba bagize amahirwe cyane, kandi ayandi ari hano ku ishuri hariya, urumva. Ubwo Hanyuma rero rwose, ubwo ngaho ngayo nguko, itariki n'umunsi nibigera, inkoko niyo ngoma. Cyane, bazansindagiza ijwi ryanjye aribone. Uzazinduka rwose, ni ukuri, kandi uzagerayo umeze neza cyane cyane. Wenda nibishoboka nzagerayo meze neza, ijwi ryanjye rimugereho.